Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, aho muherereye hose, abari muri South Africa, abari muri Nigeria, abari muri Australia, abari muri Amerika, abari muri Canada, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, mbashimiye uburyo mudukurikirana, uburyo mudusharinga ijambo ry'Imana, uburyo murihereza n'abandi bakaryumva, mugakora subscribe ndetse nawe utarayikora uyikore kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ijambo ry'Imana. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko Imana yatugiriye ubuntu. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana yo kwizerwa. Nkweretse uyu mwene data udukurikirana kuri Dufite Imana TV, umuhe umugisha Mana, musabiye umugisha mu byo akora, musabiye umugisha mu byo yerekejeho amaboko byose, umugirire neza, ibyamuhigaga bikurweho, imbaraga z'umwijima zarwanyaga ubuzima bwe zikurweho. Mana, akubone nk'Imana, umwiyereke, umucyo wawe umurasire, mu izina rya Yesu, amen. Amen, haleluya. Hari ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ibice 84, ibice 84, umurongo wa 6 turavuga ngo hahirwa umuntu ufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Bagenda bagwiza imbaraga. Imana ishimwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo hahirwa. Imana ishimwe. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Imana ishimwe. Uwo muntu niwe uhirwa. Haleluya. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Haleluya. Uyu mumama niwe uhirwa, uyu mugabo niwe uhirwa ufitemo imbaraga, ufite imbaraga z'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Dawidi aravuga ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Imana ishimwe. Reka nkubwire, wowe urahirwa ubana n'Imana, wowe urahirwa ugendera mu nzira zo gukiranuka. Imana ishimwe. Umugisha w'Imana uzakomaho. Haleluya. Ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Imana ishimwe. Ngo hahirwa abafite imitima inzira z'igisiyoni. Imana ishimwe. Muri iki gihe hahirwa umumama ugufitemo imbaraga zijya i Siyoni. Uwo muntu niwe uhirwa, uwo muntu niwe ufite amahoro, uwo muntu niwe ufite ibyishimo. Haleluya. Ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, ngo bagihindura, Imana ishimwe, ngo bagihindura. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Reka nkubwire, iyi nzira iruhije abagenzi, iyi nzira iruhije abakozi b'Imana, iyi nzira iruhije abantu bahamagawe n'Imana. Ariko nkwifurije kuguma, haleluya, mu Mana, kuko Imana niyo ijya ibasha kwambika umuntu imbaraga, niyo ijya ibasha gusubizamo umuntu imbaraga. Haleluya. Ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, ngo bagihindura ahantu h'amasoko. Imana ishimwe. Nta muntu n'umwe utanyura mu gikombe cyitwa Baka. Iki gikombe cyitwa Baka niho abantu basubirira inyuma. Iki gikombe cyitwa Baka niho abantu bacika intege. Iki gikombe cyitwa Baka niho abantu, haleluya, bumva imbaraga zarangiye. Ariko ngo nubwo bakinyuramo, ngo Imana igenda icyambika imigisha. Reka nkubwire, haleluya, nubwo wanyura mu gikombe cyitwa Baka, nubwo wanyura mu bibazo, nubwo wanyura mu ntambara, Imana igiye kukudubizaho isoko yayo. Imana igiye kukudubizaho umugisha wayo. Haleluya. Reka nkubwire, wanyuze muri iki gikombe cyitwa Baka ukomeza guhagarara, wanyuze muri iki gikombe cyitwa Baka ukomeza kubona amahoro, wanyuze muri iki gikombe cyitwa Baka abantu bakuvuga ukomeza gukorera Imana, wanyuze muri iki gikombe cyitwa Baka ubukene buragukubita ariko ukomeza kuba ku Mana. Haleluya. Imana igusutseho imbaraga zayo, igusutseho umugisha wayo, ikududuriza isoko y'umugisha, ntabwo ntacyo uzaba mwene data. Haleluya. Ngo Imana igenda icyambika imigisha, Imana ikwambika imbaraga zo gukomeza kunyura muri iki gikombe cyitwa Baka, kuko ntabwo uzabura kutakinyuramo. Umuntu unyuze muri iki gikombe cyitwa Baka, haleluya, Imana igenda imwambika imbaraga. Imana ishimwe, haleluya. Nkwifurije gukomeza kubana n'Imana, nkwifurije gukomeza kugumana n'Imana. Haleluya. Nibwo uzabona amahoro, nibwo uzabona ibyishimo, nibwo uzabona kugubwa neza. Imana ishimwe. Oh haleluya. Wowe urahirwa ugukomeza kubana n'Imana, wowe urahirwa ukomeza kugendera muri izi nzira z'igisiyoni, wowe urahirwa wowe ukomeza kuvuga ngo nubwo nanyura mu bibazo, nubwo nanyura mu ntambara, ntabwo nzava mu gukiranuka, ntabwo nzava mu kubana n'Imana, nzakomeza mbane n'Imana, nzakomeza ngumane n'Imana, nzakomeza ngendere mu nzira Imana ishaka. Imana igiye kukwambika imigisha, Imana igiye gukomeza ibane nawe, Imana igusutseho umugisha wayo. Amen.